Mama, koko urashaka iki? Mbanze nkwiyame, sindi nyoko. Kumbwira ngo pome ziriya mbeba zawe, imbeba ntihazagire n'imwe isuguta kongera gufungura firigo y'umwana wanjye. Aho hatari ndahari, wabyumvise? Uwo mwana wawe yaguze iyo firigo yayiguriye nde? Ntabwo yayiguriye abana be. Ariko si mu by'ukuri ukunda umwana wawe? Tuvuge ngo wakundaga Rugero, uramukunda umwangira abana kuriya, ugakubita rogana ibingana kuriya hejuru ya pome. Mama, wambabariye koko, simvuge byinshi, wambabariye wowe n'umuhungu wawe mukamvira mu rugo koko mukagenda. Ariko hari icyo mbaza, nkubaza nako nkubaza unsobanurire. Winjije iki hano muri iyi nzu? Waje utya? Numvise umwana wanjye iyo ntamubyara ngo musige munogereze, musige ikimuri kimaze nari narateretse amavuta amaze gukura, urayazi ikimuri gikuze arakunda arabengerana, uramubenguka hejuru yanjye n'aya maboko yanjye kureba, ndamusiga ndamunongeza uraza. None uri kwica abo yabyaye. Urimo urambyina hejuru, urimo uranshinga hejuru, ukanshingaza hano ku ntugu zanjye. Nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Amabi yawe urayazi, sibyo? Ni iki wigeze uzana hano mu buzima bwawe? Waje utya umangamanga, izuba riva, abantu bose bakureba. Aha rero ni iraso ryanjye, wowe mwene Rutabagisha sheke gasazi. Okay, nubwo navuze ko ni imbeba, sibyo? Ni akarakomotse kuri njyewe Mukamusoni. Uranzi? Uranzi? Ndakubaza, uzakatinya kukavuga ngo nitsoka aha, ngo nitsoka aha ngaha. Wanjajwa we, tangiye kunshinga ariko umpagaze hano ku ntugu. Urasohoka muri iyi nzu aho. Nibitekereza ko nzijya nsohoka mu nzu yanjye. Mubwire ibindi, mubwire irindi. Bariya bana ni iraso rya Rugero rinkomokaho, ni akarakomotse ku kandi kuri njyewe, ntabwo ari wowe. Iwanyu kwa Rutabagisha.